yesi ashimwe cyane nongeye kubasuhuza mbashimira buri mwese dukomeje kubana muri ibihe byo gusenga uyu ni umunsi wa karindwi usoza icyumweru tumazemo iminsi cy'abacungamutungo kandi tugitangira twavuze ko twese dufite ibyo twaragije dufite ibyo twahawe ko turi abacungamutungo ndizenda shidikanya ko ibihe twagize byo gusenga ibihe twagize ibyo kumva ijambo ry'imana byakomeje kutwereka neza uburyo dukwiye ko bacungamutungo beza kandi uyu munsi tugeze ku munsi wa mirongo itatu na gatandatu w'iyi minsi twafashe yo gusenga nk'itoro dusaba ububyutse dusaba guhembuka rero uyu munsi nabwo turasoza iki cyumweru tuganira ijambo ry'imana ritwibutsa ko hari umugisha uboneka tubona iyo twawe bacunga mutungo beza ijambo ry'imana mu gitabo cy'imigani ibice makumyabiri na birindwi umurongo wa cumi na cumi n'umunani uravuga ngo uhinga umutini niwe uzarya imbuto zawo kandi unamba kuri shebuja niwe uzashimwa ni ibintu byinshi twatekereza twavuga Do chat, kutekereza umugisha uva mu gucunga neza ibyo twahawe umunsi wa mbere dutangira iki cy'umweru ijambo twasorejeho mbahame twavuze hari n'ijambo rivuga ko imana yaduhaye ibyo dukwiye gukora iduha ingobyi ya yedeni iduha ibiti iduha kubikorera kugira ngo tuzarye ku mbuto zabyo ariko itubuza kurya ibiti tugomba kurya imbuto ntiturya ibiti rero kimwe mu mugisha uri mu gucunga neza ibyo twahawe ni uko tugenda tubona ibiva umugisha uva mu byo dukora kuko iyo ucunze neza ibyo wahawe ugenda ubibonamo umugisha ariko umugisha hano ndikugarukaho ni uko tubona inyungu irambye niba ari ingorane ibaho ni uko umuntu ucunga ibyo yahawe nabi abyangiza abyonona abirya abikoresha nabi n'inyungu abonye inyungu itaramba kuko ibirimo imivumo no kwangiza rero iyo twacunze neza ibyo twahawe inyungu tubona umugisha tubona aba ari umugisha uri wo kandi akaba ari umugisha urambye ikintu cya kabiri navuga uyu munsi ni uko iyo twacunze neza ibyo twahawe biduhesha amahoro yuzuye mu mutima turanezerwa mu mitima yacu nuba ibyo ukora ibyo washinzwe ibyo waragijwe ibyo abandi ucunga haba mu kazi waba uri umukobwa waba wikorera ufite ibintu bitandukanye waragijwe ucunga iyo ubicunga neza biguhesha amahoro mu mutima niba ari ikintu gikomeye cyuzuye mu isi ni ukutanyurwa ni ukumva umuntu yanyuza ibintu hano yabikora mu bundi buryo umuntu wabigenje mu buryo bwo gucunga ibyo yahawe nabi rero igihe cyose ahorana ikintu kimuhonda kimubwira ngo warahemutse wagize nabi umuntu ucunga neza ibyo yahawe anezerewe ahorana amahoro mu mutima nubwo yaba afite bikewe nubwo yaba adafite byinshi bisaga ariko ahora anezerewe afite amahoro mu mutima ikindi gikomeye twavuga nk'inyungu cyangwa umugisha uboneka mu gucunga neza ibyo twahawe ni uko bizanira igihugu bizanira abandi bantu umugisha bizanira abo tubana umugisha urebye inkuru ya yosefu nubwo yari yahawe gucunga ibintu by'abantu benshi agahunika iby'imyaka irindwi akabagira inama uko babigenza ntabwo byamubereye inyungu wenyine byabereye inyungu ku gihugu cyose bibereye inyungu ku muryango we kuko nabo mu gihe batewe n'inzara barajewe ibyo kurya iyo ducunga ibyo twahawe neza burya bibera inyungu abantu benshi hari igihombo gikomeye imiryango yacu igira itorero rigira igihugu cyacu kigira bitewe n'abantu tubana bononi ibyo baragijwe ugasanga ibyari kuzarira abana ibyari kuzarira abaturanyi warabyononye wabikoresheje nabi rero ibyo bintu bizana umuvumo bizana igihombo gucunga neza ibyo twahawe bituma igihugu bituma itorero bituma umuryango wawe bituma bagukomokaho babona umugisha niyo mpamvu niba wifuriza umugisha abantu bawe ukwiye kwibaza ngo ntigute ncunga ibyo naragijwe ibi kandi ndagaruka mbivugaho ko biturinda imivumu kuko gucunga ibintu nabi gucunga umutungo nabi gucunga ibyo twahawe nabi bituzanamo umuvumo hari umuvumo tubasha kugira n'ubwo tutazi aho wakomotse ariko wakomotse ko hari ibintu twacunze nabi twabicunga nabi abari babigenewe uko bagira wa mubabaro uko bagira za ntimba kuko hari ibyo ari kubagiraho ntibibagireho bitewe n'undi muntu wabicunze nabi buryo wa mubabaro uraza ukiyongera ku byago byawe niyo mpamvu iyo shaka ejo heza iyo ushaka ibyiza itondere ibyo waragijwe ubicunge neza iyo ubicunze neza bikurinda umuvumo bikurinda akaga biguhara amahoro mu mutima icyo kirajyana n'uko gucunga neza ibyo twaragijwe bituviramo gushora gushora mu gihe kizaza mu gihe kirambye iyo ushaka ko urubyaro rwawe iyo ushaka ko ejo hawe hazaza hazaba heza ucunga neza ibyo wahawe iyo ubicunze neza none burya uri gutegura ejo hazaza waba uriho waba utariho bya byiza wakoze bizaza bihinde umugisha ku bawe no kuba gukomokaho bene data bakundwa muri kirisito yesu mwe mwese mwagize umugisha wo gucunga wo kubona ubu uwo murage wo gucunga iby'abandi ndabingingira mu izina rya kirisito Yesu ngo mu mubicunge neza nibwo bizabahesha amahoro kandi nibwo bizahinduka umurage mwiza kuri mwebwe no nuko Yesu yese wahumugisha ndasoza iki cyumweru mbifurizi byiza kandi tunasengera ubutunzi iby'imari yaduhaye ubwo tuyi gusoza umwaka wa bibiri na makumyabiri kugira ngo Imana imani umugisha bibiri na makumyabiri na rimwe izatubera umwaka mwiza cyane reka dusoza tubifurize ibyiza kandi tubateguza ko umunsi w'ejo tuzatangira ikindi cy'umweru tuzumvamo inyigisho z'urubyiruko urubyiruko wo muri hose mu matorero mu maparuwasi mu midugudu bakoze uyu mwana mutegure uyu mwanya wo kugira ngo guhera umunsi w'ejo tuzasengane n'urubyiruko rese umugisha reka mbifurize ibyiza abigisha batandukanye barakomeza kutuganiriza kuri iri jambo uyu munsi ndabizi ko turushaho kunguka no gusobanukirwa ibyiza tubonera mu gucunga neza ibyo twahawe nsoje mbifuriza amahoro abonerwa muri kirisito y'esu amen